anga ugenda uzifata ukashyira mu mavuta adahiye cyane kugira ngo zitata zibabuka no kugira ngo ya farine washyizemo itahita itangira kujya ku ruhande bya birungo byose wagiye umarinisha bize kugenda biba bifite cyangwa mu guteka inkoko rero umva kefs irahumura ugerageza uburyo bwose bushoboka ku buryo utayishyira mu muriro mu mavuta yababutse ku buryo umuntu uza kwirya yumva kuhiye imbere kandi itanashiriye inyuma none na zamari no kwa kumarina twakoze bikaza kuba bifite cyangwa mu kuzishyira mugenda uzegeranya nta kibazo kunya iyo uri mu mavuta menshi murabizi inyama ntabwo zifatana nicyo kiza cyo kurikora zino nyama none ikindi muri uku kuzishyira muri umuntu ukunda ibintu bihumura cyane biryo bifite icyanga cyane nanone wahita ushyiramo agatungurusumu so ugenda uzegeranyamo nk'ibisanzwe murabona ko ewan zifite icyanga zirahumura muri make izi nyama nizo nyama naho gushishikariza ni KFC nziza batekera abana mu rugo wagaburira wategura kuri dina ahantu wenda runaka wagiye guteka cyangwa ahantu wagiye gusangira cyangwa wirirwanye na boyfriend wawe cyangwa girlfriend wawe ni nkoko wamutekera akavuga ati noneho mu kugira ushyiramo umuriro utari mwinshi cyane uringaniye kugira ngo ntizibabuke n'imbere zize gushya neza kandi zumutse ku buryo umuntu yirya aza kubonamo imbere akabona ko harimo nyine itetse yitaweho pe mu kumarina ino nkoko ikindi ukora ukoresha magi ugakoresha amagi ugakoresha n'ifarini nibyo dukoresha ino nkoko ukagifata amagi ukayisiga inyama no kuyisiga inyama ukayishyira ukategereza n'agatungurusumu ukorana biberetse aha uri kubona ndi gushaka ko amavuta agenda yisanzuramo mo imbere hose ku buryo umuntu yireba avuga ati iyi niyo yanjye pe noneho ahangaha ugenda uhindura kugira ngo naha handeje amavuta atari kugera agiremo ntizize gushya uruhande rutandukanye guys muri kubona ukuntu iyi nyama iza kubimeze none mu kugira ifarini ukoresha ifarine nkeya nibyo biba ari byiza kugira ngo bitaza kuba bimeze nka kuri usanga aribyo mu maresitora batubujishije ifarine niyo mwihariko WKFC uyu munsi nzabirekana ziriya zisanzwe mumenyereza amafarine menshi ariko kuri iyi ntago ari ngombwa ko ukoresha ifarine nyinshi cyo tuba dukeneye nuko gusa kaza kuba kumutse gakucarika gafite na rya bara rya rindi dusanzwe tumenyereye ry'inyuma cyavuba aracyo tuba dukora no kugira ngo ishye neza ihindure ibara na kakantu na twa turengo na kafarine yinjiremo uburyo umuntu uza kurya inkoko yumva ko ifite icyanga ni ukuvuga ngo iyo uri kuri marina nibwo ushyiramo n'akunyu ushyiramo umunyu ugashyiramo hari abantu bamarina banakoresha nk'imboga ugafata nk'igitunguru sereri ukabiblendinga ukabiterekamo ugategereza bikinjiramo tubahangaye icyo tuba turwaye nacyo no kugira ngo ishye abantu banjye rero babizi ndi mu gikoni mba ndi kuvuga iyo ndi kumwe n'umuntu abantu benshi bakunda kuvuga ngo muri uwo mukino uri wenyine ngo nta sitora utera waza abantu mukaganira cyane azi kuganira cyane yari mu besitori zawe ubwishyu bidusekeje burya hanze hanjye ni sitori unashyizeho kuduhara abantu tuvuga ndabibura icyo mvuga ariko byiza muri iki gikoni n'abantu banjye ndavuga buri wese kandi yari ni wowe cyangwa abantu benshi bakunda kubona umuntu ukoresha nka YouTube channel bakumva ko ukoresha nka YouTube channel bakavuga ati kuba umuntu ugiye kumenyekana ntabwo ari bibi nkawe nibaza ko umaze kumenywa n'abantu benshi kubera YouTube ugiye ku macana akomeye afite wanagetinze amaviyusi menshi cyane ni iki kintu wowe ubonamo ni ukuvuga ngo ubundi YouTube mbona nk'abantu bayikora okay hari umuntu uyikora ashaka kwigisha abantu hari n'umuntu uyikora bitewe n'uko abikunda nkanjye ndabikunda cyane ndabikunda numva nasangiza abantu ikintu nzi ikintu cyabagirira akamaro naba nzi mbese ugasharinga nyine ibi ku bantu wenda hari n'abantu baba babikeneye bakunda YouTube rero iyo ugiye kuri YouTube iyo ubiguhiriye uramenyekana ukamamara nabyo ni byiza nta kintu biba bitwaye kandi ikindi YouTube nayo igira umusaruro igira umusaruro iyo ukora cyane bafite ukuntu biguhemba rero YouTube ni nziza nyine ku muntu uyishoboye agatanga umwanya akenshi abantu ntabwo bazi ko umuntu ukora videwo za YouTube bivuna cyane cyane njyewe maze nko gukora
nka video nyinshi izo na uploading iza fen izo nyinshi bigapfa nyine nkiri gutangiye kubimaje gucamo nyine nsigaye nkora ntibipfe ko ngenda nyine ntakora cyane n'ubundi YouTube ni nziza itanga umusaruro ituma umuntu amenyekana ku muntu ubikunda nta kintu byaba bitwaye nyine uramenyekana ni byiza cyane oya n'ubundi kumenyekana n'umumaro utamenyekanye nabi ntabwo ari bibi kuko izina riracuruza muri ntuze mu muntu hariho amakosi nyaniga trade name ni ikintu gihambaye izina ni ikintu gicuruza kurenza produit yego ntabwo ngiye nabyita ko ari bibi mu gihe utabuzwe ikintu kibi mu gihe ibyo ukora byari bifite umumaro kandi bitangiza n'ubuzima bwawe yego hari ikintu kintu ushaka kubaza Zita yambaye neza yambaye iki oke ubuzima bwa buri munsi nkunda amapantaro amakabutura ni nabyo bimbere kubona ikanzu ya mbere nkavuga ati aha sava ndabyishimiye birangora pe birangora njya njya nko gushopinga nkigera imyenda yose nkabona wapi ako nyine iyo nambaye ikabutura ipantaro aho sava mba numva berewe mba numva ndi comfortable mba numva nyine meze neza none se umunsi wa Zita mwiza uteye gute umunsi mwiza kuri njyewe iminsi myinshi ikunda kumbera myiza iyo hatabayeho impinduka ibi ni byo bikeya kurusha ibyiza ariko nk'umunsi wo ku cyumweru akenshi umunsi wo ku cyumweru ukunda kumbera mwiza kubera ko njya gusenga kandi hari ukuntu njyeyo mvuye gusenga mba numva meze neza biruta sinzi niba n'abandi bijya bibabaho umunsi wo ku cyumweru ndutira iminsi yose pe mba meze neza nta urebye isa nk'indi minsi ariko akarusho ni uko umuntu ajya no gusenga ukuntu umeze neza waganiriye n'imana Zita ubabaye ukora iki iyo mbabaye iyo nababaye cyane ndarira ariko iyo ari ibintu byoroheje ndababara mu turirimbo nkaba nagaruka muri mudu nishimiye kubyumva Zita tuguma tuvugana nanagaragura mwabantu turatetse ntimutekereze ko turi mu nkuru tutaza kurangira tuburaye cyangwa tukabwiriramo kimwe kuko buraye ni ku mugoroba twapanze guhura ari nimugoroba kubera ikirere kirabitinza bwiraho ukuntu n'akazi umuntu abashakishiriza hose Zita reka nkubaze ikindi kintu nyankunda kubaza abantu banjye ni iki kintu wiyiziho abandi bantu batakuziho ni iki kintu abantu batakuziho kandi nyine nawe cyo kiri mu bintu byawe mu busanzwe nditonda ariko hari igihe kigera nanjye nkagira amahane nkibaza ko atari njyewe wumva birancanga nk'iyo ngonganye n'umuntu tukagirana nk'ikibazo umuntu akaba yamugira nabi ugasanga hari ukuntu nyine nanjye bise bijagura sinzi ko nabivuga nkaba nanjye ndamuzamukanye mbwiye nk'ukuntu ibintu umuntu atapfa gukeka nyine ko navuga rero nanjye bijya bintangaza kandi n'abantu bakabimbwira bakumva ukuntu ngana ntibyashoboka ko bavuga nabi ariko nditonda mu busanzwe ni iki kintu cyakubayeho kikagushimisha kuburyo nawe ujya ucyicara ukavuga ati cyabyana imana irakora pe kikanshimisha hari byinshi ni byinshi cyane ariko ku byo nibuka harimo umunsi ejo mu minsi ya umwaka ushize nari ndi kwigira perime noneho ndiga njya gukora iri rimwe nahuriyeyo n'abantu benshi nyine bakuze abapapa abamama ingeri zose urabizi nk'iyo umuntu ari gushaka perime nyine usangayo ingeri zose tujya gukora ubwo abantu benshi bambanjirije ntabwo ari ukubishima ariko
hose bagenda bazibura bazibura kandi hari nabazanye imodoka baziparitse umva nonje ngiye ubutanabyizeye n'izi minisita ajyana n'izi cyumweru kimwe kirengaho iminsi ibiri ndagenda ngombwa mu iteri wow ni achievement yenze pe cyane ni ukuri pe sirenze kuri pe yarashimishije ku buryo bwerekana no kubwira ikintu gitangaje natangiye gutwara bibiri na cumi n'umunani perime nakoresheje nayo kwiga ubundi niho nayikoreye yego nta perime n'ubundi nagira mama urabona nayishobora kubera ko abantu bose twatangiye gutwara barazibuze kandi bafite amamodoka ku buryo bumwe urumva hari ukuntu bakwangira kuko induza nka byamwe cyangwa ukaba utekereza nko kuva nko kutaba mu Rwanda ukareba gutakaza ya perime yawe izakoresha n'indi perime muri icyo gihugu uteganya ugashaka gukorera n'indi muri icyo gihugu mazibuze kuri njye nta perime y'u Rwanda iyo rero bari kuvuga ngo ariko kukuruma na pasiporo nkoresha ari yaho n'ibindi byangombwa byinshi ntabwo ngiye bangura kuko n'ubundi bagaragaza ko nayigize ariko nyine mba mbona bigoye gutora perime mu Rwanda byaranshimishije ku buryo nta n'ubusi ndabyumva ko ari ngenzi shani achievement irenze pe na achievement irenze kabisa gukora perime rimwe ukahita uyikuramo udasanzwe utwara biba birenze abirenze kabisa wiga mu ishuri wari umuhanga cyane oya byari nagerageza oh mba rero nazaga muri nyuma impressing y'imana pe cyane nagira ngo mbivuze wenda n'ubwenge navuga ni cyangwa n'umuhungu wanga narakuze oya pe sinzi n'umugisha w'imana n'umugisha abantu babaga baparitse aho ngaho bazanye amamodoka afite inkongomani za hehe iyi perime yo mu Rwanda iri muri perime zikora kandi ese sida ko utambwiye ngo washyire ngo iki amazi kanywa amazi I'm going to go to the house. Yangeze njyewe kuri siporo nshobora kujya muri gym nkakoresha nka litiro z'amazi nanjye ku munsi nzira nywa litiro ebyiri zonyine ku munsi njyewe tuvuga mu amasaha yanjye nywa litiro eshatu z'amazi ku munsi nkunda amazi kuri bwo niba ahetse amazi litiro cy'amazi kuri ukasima ugafata ikindi litiro eshatu z'amazi nywa amazi kuri rwa rwego mana yanjye ntira abantu nari umubiri wanjye ukozwe n'amazi gusa ubwo neza nywa amazi cyane kandi si ukuvuga ngo mafite inyota amazi agira umuntu koroni kugira ahantu ukajya wumva kazi muri kubona ukuntu yaho ko yaseye neza iri guhumura noneho rero kuri twa turungo twagiye tumarinisha noneho ikintu cyiza cy'ingiyi kubera uba washyizemo amagi iba yoroshye irasa neza cyane irasa neza peyipe ya peti kuntu nk'uko yabagenya biba muri kino kintu kugira ngo umuntu uza kuyirya wese aba afite apeti yo kuyirya yo kuyibona yasa neza pe mwese ndi siporo ntivuna iravuna ntugicike intege ndazicika ariko kubera ko mfite umukoci abamamagara nk'igihe mvuga ati uyu munsi sindi bujye gukora ndamwihorera akambwira ati vuba vuba ngwino akambwira ati n'utaza ndaza kwirebera cyane umva aramfasha noneho ndazikora kintu dusekeje koci wanjye dukorana onulayini duhana onulayini urumva n'umuntu tuba tunavugana buri mwanya ni wa muntu ushobora kuvugana ni umuntu wanjye mu bundi buryo bwinshi cyane ni umukozi wanjye ni wa muntu ni umuntu n'ubundi dukoranira onulayini ariko ni wa muntu abyutse
mbyutse ko tubuno mbyutsa niwe ubuzima bwa n'ubundi niwe nyine twa tuvugana kuba mu rundo mbyutse ngira tugomba gufata iki umunsi tegura iki niki kora iki niki nimba bona ndyamye ntinza kambwa ati wakaryamye koze iki niki ku buryo ari wa muntu n'ubundi kubusanzwe uho ruri hafi yanjye njyewe umukoresha wanjye arambwira ngo njye nkunda kurya inyama z'umweru cyane ariko nabwo zitari mu mavuta urazitininga rero n'akanyama kumutse karyoha cyane nongeye ndi gushaka umuntu wenda uzamuha nka regime akama nka timetable hamenya yuko uyu munsi yafata ibi ngibi ngibi niko mbigenza nanjye reka amayera mbanze ngo kwa nimba kuwa mbere nari ibi kuwa kabiri ngomba kurya ibi kuwa gatatu ngomba kurya ibi nuko nguruka ZITHA namubonye ZITHA bari umaze kumenyera ZITHA wakoze cyane mani guha umugisha wakoze cyane nawe kandi nishimiye guhura nawe bwa kabiri nishimiye feedback y'abantu bawe nishimiye abantu bo kuri joint kuri john twins barakumenya benshi utasanzwe bakuzi hari abakuzi kwa sabe hari abakuzi kwa bakarine muri make barakoze kuri feedback so abantu muzagende mukore subscribe wawe mukore subscribe ni ZITHA bene tv show abenshi bikunda kubagora iryo zina ariko ni ZITHA nzagutaginga muri video nzagutaginga guys thank you kubana natwe twishimiye ukuntu mwarebye video mukore like mutese mu show comment kuri no nkuko specialite y'uyu munsi zi uburyo wawe uburyo umeze yes come but testing fashiri gufa ok ikiza cyayo kancagurikanwa kwa kundi ka kesi ariko bifite icyanga kubera ko wajinze mu bintu bimwe bitandukanye n'ikindi kintu murabona ko imbere ni umweru irahije neza so guys thank you kubana natwe mukore subscribe mushare thank you bye.